Hayi muraho neza bakunzi ba filime The Homeless Girl. Uzise urya koko nga kami ka muntu ni umutima we kandi ngo ijoro ribaruwa riraye. Tugeze mu gihe abantu benshi bakomeje kugenda bagaragaza ko bamaze guhinduka nk'inyamaswa nta mutima wa kimuntu bakigira. Ese wari uzi ko ari igihe kizagera abantu bagahagarika kwizera inshuti zabo, bagahagarika kwizera abavandimwe babo ndetse n'ababyeyi babo? Tugeze mu gihe umubyeyi ashobora kugambanira umwana we yibyariye kugeza amutandukanyije n'umukunzi we yari yarahariye umutima we wose, yari yarahariye urukundo rwe rwose ndetse yaranamwihebeye bitewe no kugira umururumba w'amafaranga ndetse n'ubukire. Muri filime yacu The Homeless Girl cyangwa se umukobwa utagira haba ariko wakunzwe n'umusore w'umukire, muri iyi filime ibintu byari bikomeje kugorana ariko bisa naho biri kugenda bikemuka, aho bakunda kuvuga ngo imigambi y'abantu siyo y'Imana. Mama Lewis yari yicaye ageretse akaguru ku kandi ari gutekereza ko iby'umuhungu we Lewis ndetse n'umukunzi we Alice yabirangije, yamaze kubishiraho akadomo. Uyu Mama Lewis yaragiye areba uburyo umuhungu we Lewis akunda Alice, aravuga ati ibingibi ntabwo byakunda. Aragenda agambanira umuntu bita Alice, amugerekaho icyasha cyo kuvuga ko ari umujura, ariko ibyo byose kubera Imana. Lewis yongeye guhura n'umukunzi we Alice, kandi Lewis yamaze kumenya n'ukuri kwa nyako ku cyatumye atandukana n'umukunzi we Alice. Lewis yamaze kumenya ko mama we ari umugambanyi. Koko burya umugambi w'abantu si wo w'Imana. Abantu bafatanyijwe n'Imana, abantu bahujwe n'Imana, nta mpamvu yo kugerageza kubatandukanya kandi uri ikiremwa muntu. Guys, Mama Lewis namenye iyi nkuru akamenya ko umuhungu we Lewis yamaze gusubirana na Alice, bari mu rukundo, akamenya ko Lewis yamaze kumenya ukuri kwa nyako ko ibintu yakoreye Alice, uyu Mama Lewis ashobora kwiyahura cyangwa se akagwa muri koma. Guys, byiyumvishe neza, ibaze kugambanira umwana wawe wibyariye ukamutandukanya n'umukunzi we yahariye umutima we wose, yahariye urukundo rwe rwose, ukamubabaza kari akagene kugeza kuri level Lewis yari yarababayeho. Guys, uyu Lewis yageze aho yumvira Alice kandi abona neza ko ibyo Alice yarakomeje kugenda amubwira byose ari ibyanyabyo. Muri iyi filime The Homeless Girl, tuvugishije ukuri, ibintu byose nibimara kujya ahagaragara, hari igihe kizagera harimo abantu babiri bashobora kuziyahura cyangwa se bagahita bagwa muri koma bakarwara depression. Umuntu bita Mama Lewis ndetse na mushiki wa Lewis bitanana, abangaba ukuri ni kumara kumenyekana bashobora kuzagwa igihumure bakarwara depression. Abo bose bizera neza ko umupango wabo bawunogeje neza, umupango wo kugambanira Alice bakamutandukanya n'umuhungu wabo Lewis burundu. Ariko ibyo ngibyo bameze nk'aho bakoze ubusa. Abangaba byarangiye Lewis yongeye gusubirana n'umukunzi we Alice ndetse bari mu rukundo, bameze neza cyane. Nubwo bukwe Mama Lewis akomeje kugenda ategura, atumira inshuti ze, atumira abantu bo mu miryango ye, avuga ko Lewis na Tricia barenda gukora ubukwe, ibingibi bizamukoza isoni. Azamenya ukuri kwa nyako k'umunota wa nyuma, niho azamenya ko yakoze ubusa, niho azamenya ko yaruhijwe n'ubusa. Guys, baravuga burya koko ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Uyu Mama Lewis nta mahoro azigera agira mu mutima we. Ibaze gutekereza ko wagambaniye umwana wawe wibyariye ukamutandukanya n'umukunzi we yari yarihebeye, bikamutera agahinda, umutima we ugashengurwa n'agahinda. Guys, ibi ni ibintu bikomeye cyane. Muri filime The Homeless Girl twavuga ko ibintu byose bikomeje kugenda bijya mu buryo. N'umuntu bita Tricia nawe yamaze kumenya ubwenge, aho twavuga ko Tricia ari umukobwa mwiza kandi w'umunyabwenge. Yabonye ko urukundo rudahatirizwa, yabonye ko urukundo rujyaho rushatse, ahitamo gushigikira Alice ndetse na Lewis. Guys, ikindi mwamenya, andi makuru masha mwamenya, nuko urukundo hagati ya Dani na Tricia rukomeje kugurumana. Dani na Tricia bakomeje kugenda bajya mu rukundo rwabo nyuma y'igihe mwari mumaze iminsi mubona ko
mushiki wa Lewis muzi nka Nana ariwe ukunda Dani, ariko Dani we adakunda uyu Nana. Guys, Nana yarakomeje kugenda yinjiza Dani mu rukundo, ariko Dani ntabyumve neza, ntabifiringe neza. Ariko kugeza ubu ngubu Dani nawe yatangiye kugenda akontagita umuntu bita Tricia, bari mu rukundo ndetse bameranye neza. Ikindi kigaragara ni uko Dani ari umujyanama mwiza, aho yakomeje kugenda agira uyu musore wacu ngo ni Lewis inama y'uburyo akwiye kwitwara kuri Alice. None kugeza ubu ngubu ibintu bimeze neza. Tubivuze mu mazina yabyo, twavuga ko Alice ndetse na Lewis bahujwe n'Imana, ari nayo mpamvu abantu bagenda bagerageza kuba babatandukanya burundu ngo bashwane hatazagira uwongera kuvugana n'undi, ariko bikanga, bikarangira bongeye guhura ndetse bagasubira muri rwa rukundo rwabo. Ese guys, umunsi w'ubukwe nugera, mama Lewis akabona ko Lewis akundana na Alice yari yaramutandukanyije nawe, hanyuma nanone akabona ko umuntu bita Tricia akundana na Dani, murabona imipango yose mama Lewis yari yarakoze ndetse na mushiki wa Lewis bitanana, murabona aba bantu batazahita bagwa muri koma. Guys, wowe icyo tugusaba nta kindi ni ukudukandira subscribe, ugafungura n'inzogera kuri all notification, kugira ngo episode zose za filime The Homeless Girl ujye uzibonera ku gihe. Igihe twaporodinze zigomba kukugeraho mu ba mbere, ari nayo mpamvu ugomba gukora subscribe. Ikintu cya kabiri ugomba gukora, ugomba kudukandira like. Dukandire like, nubisoza uduhe igitekerezo cyawe hasi muri comment, uburyo utekereza urukundo rwa Lewis ndetse na Alice, ndetse n'urukundo rwa Dani na Tricia. Guys, uyu Nana nawe agiye kumva uburyo urukundo rubabaza nkuko yari ari kugambanira musaza we. So rero bye bye, after la vista, turabakunda cyane. Imana ikomeze ibarinde, turi kumwe 5/5. Imana ikomeze ishira imigisha mu byo mukora byose, mukomeze mutera imbere.